Ubusinzi, ajya mu burayi n'amatiku y'abagore. Amatiku y'abagore gute? Nibo bansenyeye. Nibo bagusenyeye? Bagusenyeye, ariko ubwo yararaga. Ese umugore wawe guta byatewe n'iki nyine? Tubwire. Nyine kwa kujya mu makabari nyine, akumva amabwiriza y'abagore, bakamurondogora ngo uriya si umugabo, ngo nushaka ngo uzamujugunye, ngo nta n'icyo azakumarira, ku mpamvu nk'izo ngizo nyine. Wowe rero umugira neza, utabara, cyangwa wowe urareba iki kiganiro, turi kumwe n'umugabo rwose ufite agahinda gakomeye cyane. Ni umugabo wo mu mudugudu wa Rugandu, ubwo ni akagari ka Nyarutarama, umurenge we n'uwa Byumba. Turi rero hano mu mudugudu, afite ikibazo gikomeye cyane agomeza kutubwira. Umugore we ngo yaragiye amutana abana. Banyita Kurimana Irida Fose, mu mudugudu wa Ruganda, umurenge wa Byumba. Ufite ikihe kibazo se, Akorima? Ikibazo ufite, umugore yantanye abana nyine, ntanye abana, ubu amaze amezi 6 ntaranamubona, anjyanira n'umwana mukuru. Ubu narebye kujya kurangiza kuri radiyo byarashobeye, hishobeye rero mpitamo kwiyicarira, ndicecekera. Ubu kugeza na n'ubu ngubu sindamenya amakuru y'aho uwo mwana yamujyanye, amutesheje n'ishuri. Ngo umugore we yaragutaye? Antana abana babiri, ajyana umukuru. Yajyanye umukuru. Ubu se ubu nta mwana ufite? Wowe ni wowe ubarera? Ni njyewe ubarera, baracyari batoya, nta nubwo bajya no kuvoma, usibye gufata uburitiro bakajya gukina n'amazi ku mugezi. Nta nubwo banakwatsa no mu ziko. Ni inshuke, dore kamwe kangana n'aka, akandi kangana na uyu nguyu ni mukuru. Ni baracyari batoya. Ni impinja. None se urumva nyine yaramugutanye, yagutanye abo bana batoya. None se ubwo ubuzima bwawe bubayeho gute? Ubuzima bwanjye ni gutya mbayeho. Iyo ngiye nko gutera nk'akara kabamo icyo 1000, ndaza nkaguramo agafu k'abana. None se yagutanye abana, none se ubuzima bwawe bumeze gute? Ubuzima bwanjye ni gutya muri ni gutya nihagarariye. Iyo mbonye 1000, mpaye imitandiko ingahe y'ibijumba, nkaha n'akanusu k'agafu, bakagenda bakarenzaho. Iyo nabibuze, bahindira mubiri bakaryama. Ni izina ry'Imana, nakora iki? Wenda reka mvuge ko njya munsi y'urugo nkataratara ubwo buboga, nkabubiringanya, nkabaha kugira ngo batarare bari kunihira. Niko mbayeho rwose. Ubuzima bwawe bumeze gute ubu ngubu? None se ushobora kubakarabya buriya? Kubakarabya ntabakarabya, n'amavunja nkayabahandura. Nta kibazo. None se buriya kurya howe uraterateranya? Kurya ndaterateranya, iyo nabibuze nkiguna. Kwiguna no kugira ute? Kwicwa n'inzara, nkikoma umugozi, nkaceceka. None se umugore wawe ntiwigeze umushaka? Ntabwo nari namushaka, kugeza na n'ubu sinamenya n'agaca karimo. Harya hasigaye ashize amezi angahe yaragiye? Ni 6. Utazi iyo yagiye se? Reka reka reka, na rimwe. None se ntabwo wiyambaje n'abayobozi ba mudugudu ngo ubabwire? Abayobozi barabizi, nta muyobozi utabizi. Babikozeho iki se? Ntacyo, barambwiye ngo nintegereze gutyo. Ese umugore wawe guta byatewe n'iki nyine? Tubwire. Nyine kwa kujya mu makabari nyine, akumva amabwiriza y'abagore, bakamurondogora ngo uriya si umugabo, ngo nushaka ngo uzamujugunye, ngo nta n'icyo azakumarira, ku mpamvu nk'izo ngizo nyine. Niko rero kuntana abana. Intandaro yo kugutana abana yari umusinzi? Wowe se ntabwo wanywaga? Kunywa ariko naranywaga, nanywaga gakeya, ariko sinamuteraga amahane. Maranye nawe imyaka 9, ntabwo nigeze mukubita n'inkoni, sinigeze mukubita n'inkoni yanjye, yagiye nta niyazi. None ubwo ngubwo se ubu ukarabya abana, ukabarira wenyine? Eh. None se ubu usaba iki, urifuza iki nyine wowe? Njye ndifuza yuko mwareba uko mwangenza, ubufasha mwafashaho nkabona icyo guha bariya bana, na mituweli yarananiye, ntayo nabona, byarancanze, nabuze icyo nakora n'icyo nareka. Wowe rero umugiraneza, utabara, cyangwa wowe urareba iki kiganiro, turi kumwe n'umugabo rwose ufite agahinda gakomeye cyane. Ni umugabo wo mu mudugudu wa Rugandu, ubwo ni akagari ka Nyarutarama, umurenge we n'uwa Byumba. Turi rero hano mu mudugudu, afite ikibazo gikomeye cyane, agomeza kutubwira ngo umugabo we cyangwa umugore we ngo yaragiye amutana abana b'incuke bakiri batoya. Ati kurya rwose biramugora kugira ngo abone icyo agaburira abana. Ese mugabo wese, ukora iki mu buzima busanzwe? Njyewe nkora ikiraka cyo kujya gutera ibiraka cyo guhinga, hama icyo gihumbi bakinagira nkaza nkagisangira n'abana. Ubwo umaze amezi 9 utabana n'umugore wawe? Reka, reka, reka rwose, mvugishe ukuri. Na rimwe na rimwe. Intandaro yo kutarya ni ukubera ubusinzi? Ni ubusinzi, ajya mu burayi n'amatiku y'abagore. Amatiku y'abagore gute? Nibo bansenyeye. Nibo bagusenyeye? Bagusenyeye, ariko ubwo yararaga ubusa? Woye. Nta munsi atararaga atariye, nta munsi ntahahaga. Ni ukunanirana mbese, yari yarigize imbobo, yarananiranye, yarigize mabesho. None se agahinda ufite buriya ni akahe? Agahinda afite ni akabona bana, njyewe ndi kumwe nabo bonyine. Ubu narebye gushaka undi mugore birashobera. None nk'agahinda wowe ufite cyangwa nk'inama, ubuzima bwawe bwo kutagira umugore yaragusigiye abana batoya, ubuzima bwawe bumeze gute? Buduciremo buhoro buhoro. Ubuzima bwanjye, nuko mwareba ukuntu mwagenza nkabona icyo gufasha bariya bana bakabaho neza, bakamera nk'abandi bana. Nta kindi. Ubu nk'umugabo, ubuzima ubayeho bwo kubura umugore wawe wakundaga wagutaye, wiyumva gute? Ubu nashubije umutima ku gihe, nta kibazo ufite, naramwibagiwe. Uba umaze kumwibagirwa. None se abana ubu ni wowe ubarera, umenya byose? Ni njyewe ubarera, nkanabakarabya, nkanabarisha. Ubwo se ubajyana ku ishuri? Eh. Ubona Bajyana. amafaranga se yo kubatangira ku ishuri? Ntayo. None ubwo Iyo biga gute iyo rero? natubonye ndigogomora bumwe na bumwe, nkirara, nkababwira ko ntayo mfite. Nabona icyo gihumbi nkaba nyohereje, nakibura nkagenda nkababwiza ukuri. None urasaba ubufasha bwo kugira ngo urebe nimba abo bana icyo barya cyangwa urebe babaho. Uko babaho. None se ubwo mituweli, iyo barwaye bavuza gute? Mituweli, njya kwa muganga, bajyana kwa muganga, ni nko kwijugunya, nkagenda nkababwiza ukuri, bandeba nanjye nko mu maso bakangirira impuhwe. Nta kindi, niko mbayeho. Mvugisha ukuri, kandi n'abaganga barabizi, barananzi bamwe. Ubayeho ubuzima nyine bubabaje. Ariko bafite aho baryama? Barahafite, ariko nubwo hahari nta kigenda naho. Kubera icyo nta kigenda se? Ndaregetse. Uraregetse. None urasaba ubufasha bwo wagira neza ko baguha icyo wagaburira umwana. Ariko none se telefone yawe niyo ukoresha? Telefone ntayo ufite. Ndibaza neza nk'ubufasha babuguha gute? Ubufasha nareba umuntu untiza telefone, umpa nimero. Ubu se ubuzima busanzwe ubu uri hagana he? Mwaka kagari niwo uba, muri uyu mudugudu? Mba muri uyu mudugudu wa Ruganda. Wa Ruganda? Niho navukiye. Niwo wavukiye. Okay, hajya batubwiye ko witwa nde? Banyita Hakurimana Ildephonse. Ari Dafonse? Eh. Umugore wawe yaragutaye? Eh. Okay. Nabuze uburyo narangisha nako kana ngo ndebe aho amerekezo yako. Reka, kandi yarajyanywe na nyina se bajya kumurangisha cyangwa cyangwa ntabwo uzi ko ari we wamujyanye? We hari igihe yajya no kumuragiza akirwa ntajye no kwiga, ugasanga yaragiye kumuta nko mu gasozi, bakamugira umucakara. Ariko se ni nk'izihe nama, uri umugabo, ni nk'izihe nama wagira abamama basinda? Ni nk'izihe nama wabagira ko abamama basinda bagata ingo, bakajya kunywa inzoga, bagasitaha basinze? Inama nabagira, inama ntabagira ntayo, barazengereye. Ni abo kwipfira gusa, bakiviraho. Ese birakwiye ko Wabagira inama yiha umusinzi wakumva ninde w'umugore wagiye mu nzoga? Ntawe. Ntawe? Ntawe rwose, ni mahwane. Ubu nta nama wagira abasinzi? Abatazinywa. Abatazinywa bo babagira inama wenda bakabyumva, ariko abazinywa bo barangije kuzengerera rwose. Ubwo ntibazongeye kuzinywa? Ntabwo wazibacaho ngo bikunde. Okay, sawa. Turakamiye.